Uwa gatatu izaduhagurutsa, tuzabaho turi imbere y'Imana. Iyi Mana izaduhembura tumaze kabiri tutarya, izaduhembura abantu baratuvuyeho, izaduhembura tuzabaho turi imbere yayo. Abiringiye ndetse mbwirira uwo muntu ngo babarira, mubabarira usenge. Imana ije kuguhorera. Imana irahora kwihorara. Ubwo Nehemiya yiteguraga kubaka, yahuye n'abashakaga kumuca intege, ariko Nehemiya akomeza abantu barubaka. Nimureba yuko tumeze nabi, Yerusalemu ikaba amatongo, ukuboko k'Uwiteka kuri muri twe. Bagenzi banjye, nimuze twubake. Nuko Nehemiya yongera gukomeza abantu barubaka, bubaka biteguye no kurwana kandi baratsinda. Isiraheli igukuriyeho ibyakurwanyaga byose. Hari ikibazo wari ufite wakiburiye inzira, ariko uku kwezi ntabwo gushira kidakemutse. Haleluya. Uku kwezi ntigushira kidakemutse. Byandika ahantu, uku kwezi kurashira Imana ya Isiraheli yakinguye imiryango. Imana ibizanyeyo mu izina rya Yesu. Umudamu wawe zoni mashando w'iribirifa aracuruza. Yego. Yahombye, vuge cyane ngo amen. Amen. Aracuruza ariko igishoro cyagize gute? Ashize. Cyashize, igishoro cyashize neza. Abantu mwicaye muri iri teraniro, mbonye marayika w'Imana aza kuri buri muntu amushyiraho ikimenyetso. Numva ijwi ry'Imana rimbwira ngo Imana ibashizeho ikimenyetso. Mwakire gushyirwaho ikimenyetso n'Imana, mwakire gushyirwaho ikimenyetso n'Imana. Umva mbabwire, uyu mwaka wa 2023 twinjiyemo, reka mpanure habura amezi 2. Yesu ashimwe cyane. Wa Mana we, Urakabyara uragaheka warandengeye wa Mana we. Andengeye wa Mana we. Warandengeye wa Mana we. Sema haleluya, vuge ngo amen. Imana ya Isiraheli hari ahandi hantu igiye kugutereka. Vuge cyane ngo amen. Hari ahantu Imana igiye kugushyira, hari ahantu Imana igiye kugushyira. Vuge cyane ngo amen. Bari bazi ko ugiye gukorwa n'isoni, barajya he ku ijuru ritabaye? Bose babireba, bose babireba, rubahiro cyane kwiheba kureba. Umugabo Daniyeli baramwanze, baramwanze, maze bajya inama bamuha intare. Intare ziratinya kandi izo ntare bose zirashonje. Avamo babireba, atabarwa bareba. Tuzashima Imana bose babireba, icyubahiro cyawe ukiheba. Kuva kera muri kamere yayo yahoranye impuhwe n'urukundo, n'uyu munsi ntabwo yabihetse. Niyo mpamvu tuzashima iteka, tuzashima Imana bose babireba, icyubahiro cyawe ukiheba. Manishime. Haleluya. Ayi wayi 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 wayi, sema haleluya, vuge ngo amen. Amen. Irashoboye cyane, ishoboye. Ishoboye. Irakora cyane, ikora. Warayibonye cyane, ntayo wabonye? Abantu babonye Imana muvuge ngo amen. Abantu babonye Imana muvuge ngo amen, amen. Haleluya! Inzira zifunze yazihinduye irembo, antegurira ameza mu maso y'abanzi banjye. Nari mboshye arambohora, nari ndwaye aramvura, nari mbabaye amara umubabaro, antegurira ameza mu maso y'abanzi banjye. Duhereze Imana y'amahoro icyubahiro. Hallelujah. Haleluya, haleluya! Amen. Mureke twubaha Imana. Niyo yadukomerekeje ni nayo izatwomora, kuko ari Imana ishobora byose. Hose yarangije aravuga ngo Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Oya, duhereze Imana y'amahoro icyubahiro. Mose yarangije arandika aravuga ngo izaduhembura tumaze kabiri, ku munsi wa gatatu izaduhagurutsa, tuzabaho turi imbere y'Imana. Iyi Mana izaduhembura tumaze kabiri tutarya, izaduhembura abantu baratuvuyeho, izaduhembura tuzabaho turi imbere yayo. Komera Data amashyi menshi. Shimwe. Hallelujah. Imana. Imana ihembuye muvuge ngo amina. Amen. Hallelujah. Abantu babayeho muvuge ngo amina. Amen. Imana ishimwe. Tuzabaho. Hallelujah. Bwirira umuntu mwegeranye ngo tuzabaho. Oya, bibwire nka babiri, bahanurire, babwire ngo tuzabaho, tuzabaho mu izina rya Yesu. Ntabwo tubayeho ku mugambi w'abantu, ahubwo tubayeho ku mugambi w'Imana. Ntabwo tubayeho ku mugambi w'abantu, ahubwo tubayeho ku mugambi w'Imana. Ntabwo tubayeho ku mugambi w'abantu, ahubwo tubayeho ku mugambi w'Imana. Yo, ntabwo tubayeho ku mugambi w'abantu, ahubwo tubayeho ku mugambi w'Imana we. Ntabwo tubayeho ku mugambi w'abantu, ahubwo tubayeho ku mugambi w'Imana. Ayiwa! Imana ishimwe. Hallelujah. Yes. Ayiwa! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sema haleluya! Imana yamamare. Ubwire ngo tuzabaho, tuzabaho. Burya Imana iciye inzira, iyo warizwe wayaho. Yahozwa. Hari igihe umuntu aba mu kigeragezo gikaze, Abandi bakakuvuga ngo urajya he, bakakuvuga bongorerana ngo ntibucya, ariko bugacya, bukongera bugacya, n'ejo bugacya. Hey! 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 Komera Data amashyi menshi cyane. Wowe ntujya uhemuka, ntukoze isoni, ntabwo ikuzo Mana yanjye urarikwi. Wowe, wowe Ntujya uhemuka, kandi ntukoze isoni, ntabwo ikuzo Mana yanjye urarikwiye. Abiringiye. Abiringiye. Clap amashyi. Reka mbabwire, iyi Mana yacu nimuyikomeze. Uyu munsi biranze, ariko ejo bizemera. Uyu munsi ntibiri gukunda, ariko ejo bizakunda. Imana ishimwe. Ababyizeye, haleluya! Guma, guma ku Kumva ngoma. amakuru y'umurwa uri kura hatagera ibyago zonema n'umwana w'intama ayibefotrere zonima shando wiribirifaye zonima ayiyetera yasi ibitopre zonimiya ayibefotrere ayizonima ayaya gushidikanya. Haleluya, umunsi umwe, haleluya, vuza impundu, haleluya, zinjira mu murwa, haleluya, ndi hafi kujyayo, haleluya, umunsi umwe nzawinjiramo. Abazaba muri icyo gihugu, abo ngabo bazaba bambaye imyenda yera, babiciwe bigiwe kamariza biringiye uzinjira. Haleluya, haleluya, nta gushidikanya, ijuru uhariye umunezero, haleluya, umubabaro b'ijuru ayiwe umunsi nzawinjiramo. Haleluya, haleluya, nta gushidikanya, ijuru ruha ntabwo umubabaro uba ijuru, haleluya, nzawinjiramo. Haleluya, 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 sema amen. Abari muri iri teraniro, haleluya. Guma, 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 guma ku ngoma ye, haleluya! Komera, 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 komera Yesu amashyi menshi cyane. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Yamamara Yesu. Aravuga ngo izaduhembura tumaze kabiri. Imana ishimwe. Ku munsi wa gatatu Haleluya. iyi Mana izaduhagurutsa, tuzabaho abantu batabishaka. Tuzabaho. Tubeho baturoga, Yego. ariko tubeho. Imana ishimwe. Imana irabizi ko bakuroga, Yego. ariko yarabyemeye kugira ngo bakomeze bakuroga. Ugiye kumbaza ngo kubera iki yabyemeye? Ni ukugira ngo imirimo y'Imana ejo mu gitondo izagaragare. Imana igihombya abarozi bakagumya bakaroga, ariko ikaza ikabamba amahema. Imana ishimwe. Bakagurisha imitungo, Imana yikakurinda. Bakambuka amazi, ariko yikakurinda. Bagakora inama, igatatanya imigambi yabo. Imana ishimwe. Haleluya. Haleluya! Imana ishimwe kuko itubereye maso. Imana iraboneka, Imana iraboneka, Imana iraboneka, Imana iraboneka, Imana iraboneka, Imana iraboneka. Ayiwa! Haleluya! Amen. Yarabyemeye barakuroga, ariko ntabwo uzapfa. Yarabyemeye utinda kubyara, ariko uzabyara. Ni ukuri kw'Imana, Imana izahindura amateka. Kugera kure burya ntabwo ariko gupfa, kandi kubaho nabi bigira iherezo. Niba ubayeho nabi, komera, bizashira. Niba wubaha Imana, izashyirwa ikwibutse. Burya nta kigeragezo kitagira iherezo. Iyo. Iyo ucyitwayemo neza kigusiga uhagaze, uracuguka nagurwa ukajya ku rufatiro, ukagisohokamo neza nta mugayo ukuriho. Amen. Amen. Hallelujah. Bareke bateranijwe no kukwigaho, Kukwigaho. nta nkovu y'uruvugo bizashira usigare. Bareke bakuvuge baguteho igihe, mana nibihindura bazahita bumirwa. Burya nta kigeragezo kitagira iherezo. Iyo ucyitwayemo neza kigusiga uhagaze, uracuguka nagurwa ukajya ku rufatiro, ukagisohokamo neza nta mugayo ukuriho. Goma, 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 kugoma. Hallelujah. Amen. Imana bareke bakwigeho, humura, izera Imana, vuga ngo iracyashoboye. Iyo barangije avuga ijambo rikomeye, baravuga ngo haracyariho ibyiringiro by'uko igiti cyatemwe kizongera kigashibuka. Ugiye gushibuka mama, ugiye gushibuka, ugiye gushibuka, ugiye gushibuka. Nasomye ijambo ry'Imana muri Yesaya, rirambwira ngo uyu munyamibabaro, ngo uyu munyamibabaro ngo wanzwe n'abantu, ngo abantu bakamutera umugongo, ngo agacunaguzwa, ngo akamera nk'uwavumwe. Uyu munyamibabaro, nawe uri ahangaha umeze nk'uwo munyamibabaro, uri ahangaha ufite agahinda, ariko ntabwo ari uko Imana yibagiwe. Ndagira ngo nguhe itangazo, hari iceceka yumvise. Uti kubera iki iceceka? Iceceka kugira ngo abaswa babanze bagaragaze imigambi yabo, maze nirangiza nayo izaze ikine finali, birangiza byose mu izina rya Yesu. Tuvuge cyane ngo amen. Yaracecetse kugira ngo abaswa babanze bakine. Haleluya. Eliya ari ku musozi Karumeli, arangije aravuga ngo Imana y'amahoro itugirire neza. Ari ku musozi, arangije aravuga, abwira Abayisiraheli ngo muzageza ryari kuba murungabanga? Aravuga ngo niba mubona Bayali ari we Mana, nimuhindukire mumukorere, ariko niba mubona Imana ariyo Mana, nayo nimuyikorere. Haleluya. Arangije araba, kandi buriya bari abahanuzi ba Bayali, Imana yaragaragaraga, vuga ngo yaragaragaraga, barayibonaga. Ariko dore uko byagendaga, bayibonaga ari nk'ubufindo. Arangije arababwira ngo iyo Mana yanyu igaragarira mu rwihisho, nimuze tujye ahagaragara. Igihe kigiye kugera abantu bajya ahagaragara. Bamaze igihe bakugirira nabi, ariko igihe kigiye kugera bijya ahagaragara. Vuga ngo bigiye kujya ahagaragara. Oya, bivuga ngo bigiye kujya ahagaragara. Haleluya. Eliya arababwira ngo nimubanze, arababwira ngo nimusane igicaniro, mugaragaze Imana yanyu, nanjye iri busubirishe umuriro, niyo turi bukorere. Imana ya Isiraheli isubirisha umuriro mu rugo iwawe, isubirisha umuriro. Mumbwire ngo Imana igere iwawe isubirisha umuriro, mubwire ngo isubirishe umuriro. Birakwiye ko Imana isubirisha umuriro. Ibikora cyane ibikore, irabishoboye cyane ibishoboye, iravuga cyane ivuga, iratabara cyane itabara. Vuga cyane ngo niyo. Dusomere pastor, mpanure ntahe, reka mpanure uko nategetswe ntahe. Yesaya 61. Yego. Murongo wa mbere haravuze ngo, umutwe w'ijambo uravuga ngo umwaka Uwiteka azagiramo imbabazi. Umwaka Uwiteka azagiriramo imbabazi. Vuge ngo amen. Uyu mwaka Imana ikugirira imbabazi, Imana ikugaragareho. Bwira Imana uti Imana imbabazi zawe zimbonekeho. Yibwire ngo imbabazi zawe zimbonekeho. Bamwe muri mwebwe mwicaye aha mugiye gushima Imana, Bamwe muri mwebwe mugiye kuvuga gukomera kw'Imana, bamwe muri mwebwe mugiye guhindurirwa amateka. Hari ibintu wasengeye imyaka irashira, ariko ndagira ngo nkubwire ngo uyu mwaka Imana igiye kubisohoza mu izina rya Yesu. Yego. Umwuka w'Umwami Imana ari kuri njye. Umwuka w'Umwami Imana ari kuri njye. Kuko Uwiteka yansize amavuta. Kuko Uwiteka yansize amavuta. Mbwiriza abagwaneza. Ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza. Yantumye kuvura abafite imvune mu mitima. Yantumye kuvura abafite imvune mu mitima. No kumenyesha imbohe ko zibohowe. No kumenyesha imbohe ko zibohowe. Kingurira abari mu nzu y'imbohe. Haleluya. Amen. No kumenyesha imbohe ko zigize gute, no gukingurira abari mu nzu y'imbohe. Hari ahantu umaze igihe uboheye, ariko uyu munsi sohokamo mu izina rya Yesu. Niba wizera sohokamo mu izina rya Yesu. Hari ahantu abarozi bakuboheye, hari ahantu abadayimoni bakuboheye, hari ahantu abakwanga bakuboheye, ariko sohokamo mu izina rya Yesu. Sohokamo papa, sohokamo mu izina rya Yesu. Imana ishimwe. Kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi. Yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka. Zanderata imbabazi z'abantu, imbabazi z'Uwiteka. Izi mbabazi zikugereho mama, izi mbabazi zikugereho papa, izi mbabazi zigere ku bana bawe, izi mbabazi zigere ku mugabo wawe, izi mbabazi zigere mu muryango wawe, izi mbabazi nizikugereho, izi mbabazi nizikugereho. Umva, akira izi mbabazi z'Imana mu izina rya Yesu. Izi mbabazi ni ijambo rirambwira ngo yadusanze twigaragura mu ivata ry'ibyaha byacu, irangije abidukuramo, aratweza, aratubabarira. Ikirenze kuri ibyo adusezeranya ubugingo. Haleluya. Ubugingo bwawe burarindwe mama, ubugingo bwawe burarindwe papa, ubugingo bwawe burarindwe mu izina rya Yesu. Wa mumama w'ubugingo bwawe ni burindwe, wa mukobwa w'ubugingo bwawe ni burindwe. Dusomere. Kandi yantumye kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi. Kandi yantumye kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka, n'umunsi Imana izahoreramo inzigo. N'umunsi Imana izahoreramo inzigo. No guhoza abarira bose. No kugira gute? No guhoza abarira bose. No guhoza abarira bose. Haleluya. Imana ihora inzigo ku banzi bawe. Imana ihora inzigo ku banzi bawe. Imana iguhorere. Nari mvuze ngo Imana iguhorere. Imana iguhorere. Babarira, Imana iguhorere. Babarira bakugiriye nabo basengera, Imana iguhorere. Babarire mu izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya. Amen. Ese wari uzi ko Imana igihana abanzi? Wari uzi ko Imana igihana abantu? Imana iguhorere. Imana iguhorere ku bakurenganyije bose. Imana iguhorere abakuvuze nabi bose. Imana iguhorere. Haleluya. Imana igire gute? Nari mvuze ngo guhora ntabwo ari ukwawe. Mbwirira uwo muntu ngo babarira, mubabarira usenge. Imana ije kuguhorera. Imana irahora kwihorara. Ubwo Nehemiya yiteguraga kubaka, yahuye n'abashakaga kumuca intege, ariko Nehemiya akomeza abantu barubaka. Nimureba yuko tumeze nabi, Yerusalemu ikaba amatongo, ukuboko k'Uwiteka kuri muri twe, bagenzi banjye nimuze twubake. Nuko Nehemiya yongera gukomeza abantu barubaka, bubaka biteguye no kurwana kandi baratsinda. Imana. Ikinguye irembo ry'ingendo ku buzima bwawe. Barajya he ku ijuru ritabaye? Bose babireba, bose babireba, icyubahiro cyawe ukiheba kure. Ngiye kuvuga ibintu bitatu ku buzima bwawe, ariko ntuzanyibagirwe, sibyo? Ubwo Imana imara kukugirira neza ntuzanyibagirwe, sibyo? Dore abantu bari kunyibagirwa, ariko we ntuzanyibagirwe, sibyo? Imana ikinguyire ingendo ku buzima bwawe. Ingendo ugiye kujyamo ntabwo ari izo gusura, nta nubwo ari ingendo shuri. Ugiye kujya mu ngendo za bizinesi ku buzima bwawe. Wowe ujya kujya kurangura, nawe uzane ibicuruzwa mu Rwanda, ugende hariya kuri Majerwa wabwira uti muransoresha ngahe mumpe kontineri zanjye. Bigiye kuba ku buzima bwawe. Icya kabiri, Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru ikugirire neza. Niba nta n'inzozi ufite zo kuzubaka etaje, ariko ugiye kubaka inzu ya etaje ifite inzu hasi, ifite n'iyindi hejuru, ugende izo nzozi uzigire, ugiye kuyubaka. Gatatu, tuvuge cyane ngo amen. Ubuzima bwawe Imana irabuhinduye, kandi buhinduriye rimwe. Imana y'amahoro, mu bantu baje bafite imodoka hano ntabwo urimo, ariko mu minsi igiye kuza ugiye kuba witwara mu modoka yawe, ugiye kwitwara mu modoka iyo ngiyo igiye kuza vuba cyane, yihuse cyane. Gatatu, Imana ikomeje urugo rwawe. Imana ikomeje. Bagambiriye kenshi kugira ngo we kubaho wishimye, bagutega imitego myinshi, ariko Imana irayitegura. N'aya masaha Imana irongeye iteguye imitego mu izina rya Yesu. Imana irongeye iteguye imitego. Humura, igihombo wagize Imana igikuyeho. Hari ibintu uherutse guhomba, Imana irambwiye ngo hari ibintu uherutse guhomba. Hari ibintu uherutse guhomba byinshi biragenda, ndetse uhora ugenda ukumva ubwoba uzi ko utazongera kuzunza umutwe. Ariko mviyera ukuntu ivuganye nawe, Imana irambwiye ngo ugiye kongera uhaguruke mu izina rya Yesu. Imana igaruye ibyawe inzige zatwaye. Imana igaruye ibyawe inzige. Hari inkuru ugiye kuzumva mu matwi yawe. Hari abantu bakugiriye nabi. Umwe muri abo bantu aho bifuzaga kugushyira agiye kuzajyayo. Duhereze Imana y'amahoro icyubahiro. Ineza ye, ineza ye narayibonye ababisha bangose. Ineza ye narayibonye ababisha bangose. Ineza ye, ineza ye narayibonye ababisha bangose. Ineza ye, haleluya. Ineza ye, ineza ye narayibonye ababisha bangose. Vuga cyane ngo ame. Imana ije kugamburuza imigambi y'incakura. Tuvuge cyane ngo ame. Tuvuge cyane ngo ame. Haguruka wa mupapa wambaye umupira w'umweru, haguruka. Zamura icyubahiro cy'Imana. Zamura icyubahiro cy'Imana. Vuga ngo uhereye none ahangaha. Tuvuge cyane ngo ame. Ariko nta bantu mufite mikorofone. Yesu yamamare. Ubu sinkigenda niganyira, umwana w'ihoraho. Shima Imana mutima wanjye we, shima Imana. Uwakubatuye ashima Imana, uwera udahemuka. Nari kure, nari kure, nta byiringiro namba nari mfite by'amasezerano y'ibizaba, nari kure y'Imana. Ariko ubu nigijwe hafi n'amaraso, ubu sinkigenda. Sinkigenda niganyira. Umwana. Umwana w'Uhoraho. Shima Imana. Shima Imana. Mutima wanjye. Mutima wanjye we, shima Imana. Uwakubatuye. Ubatuye, shima Imana. Uwera udahemuka. We udahemuka. Haleluya, haleluya! Komera Data amashyi menshi cyane. Vuga ngo: "Uhereye none." Uhereye none. Nakiriye ubutsinzi. Nakiriye ubutsinzi. Vuga ngo: "Nakiriye ubutabazi." Nakiriye ubutabazi. Avuga ngo: "Nakiriye kugirirwa neza n'Imana." Nakiriye kugirirwa neza Vuga ngo: n'Imana. "Inzira zanjye Inzira zanjye zirakingutse, zirakingutse, kuko Uwiteka nkuyeho iminyururu." Kuko Uwiteka akuriyeho iminyururu. Umva nkubwire, hari iminyururu imaze igihe ikuboshye, ariko iyo minyururu iracitse mu izina rya Yesu. Amen. Iyo minyururu iracitse mu izina rya Yesu. Amen. Hari ikintu dayimoni yazanye ku buzima bwawe muri iyi minsi, azana ikintu cy'agahinda. Icya kabiri, agutera ubwoba. Uri umuntu w'umugabo, buri gihe iyo ugenda uhora wumva ubwoba, ariko ubwo bwoba burangiye none ahangaha. Haleluya. Burangiye none ahangaha. Vuga ngo: "Nakiriye ubutsinzi." Nakiriye ubutsinzi. Vuga ngo: "Nakiriye ubutsinzi." Nakiriye ubutsinzi. Mbonye hari marayika w'Imana umanuka ku buzima bwawe, mbona umucyo mwinshi urakurasiye. Amen. Ndangije ndabwirwa ngo Imana ya Isiraheli igukuriyeho ibyakurwanyaga byose. Amen. Hari ikibazo wari ufite wakiburiye inzira, ariko uku kwezi ntabwo gushira kidakemutse. Haleluya. Uku kwezi ntigushira kidakemutse. Byandika ahantu, uku kwezi kurashira Imana ya Isiraheli yakinguye imiryango. Amen. Burabyo burambaye, inyoni zirabyibushye, kandi uwambika uburabyo akagaburira n'inyoni, dore nawe arakwibutse. Ntabwo yigeze ikureka, ni ku isaha itaragera. Uretse no kukureka ntiyanabitekereza, kuko ntabwo ikiranirwa ngo yibagirwe imirimo. Icyakora ndimo ndumva neza imirindi yo gutabarwa. Uku kwezi Imana iremye ikintu gishya ku buzima bwawe. Uku kwezi Imana inyuranyije amaboko y'ibitavuga Imana. Imana igeze mu rugo rwawe, hari ibintu byari byahabuze, Imana ibizanyeyo mu izina rya Yesu. Umudamu wawe zoni mashando wiribirifa aracuruza. Yego. Yahombye. Vuge cyane ngo amen. Amen. Aracuruza, ariko igishoro cyagize gute? Ashize. Cyashize, igishoro cyashize. Vuge ngo amen. Amen. Mana yamamare. Yamama. Igishoro cyashize. Jini Imana. Onyicira igini, Imana we. Jini Imana. Imana imwicira igini, Imana imwicira igini. Tuvuge cyane ngo amena. Iri gini Imana irikubite mu izina Ya Yesu. Haleluya. Amen. Rambura ikiganza cyawe mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ndategetse kuri iyo projet, nigenda ihaguruke mu izina rya Yesu, nigenda iraninge. Amen. Iyo projet bagiye kuyikoraho, bagiye kuyikoraho. Amen. Bamaze iminsi bataguhamagara, genda baguhamagare. Amen. Bamaze iminsi batakwibuka, genda bakwibuke. Amen. Imigozi yari irimo nyiciye mu izina rya Yesu. Bariyeri yari iri imbere yawe ndayishenye mu izina rya Yesu. Akira kugirirwa neza n'Imana mu izina rya Yesu. Fata ku gahanga kawe. Vuga ngo: "Mu izina rya Mu Yesu, izina rya Yesu, nakiriye favor yawe, nakiriye nakiriye favor yawe." Nakiriye favor Vuga ngo: yanjye. "Urakoze Kirisito Urakoze Kristo ko favor yawe injeho." ko favor yanjye ngeho. Favor yawe injeho. Ko favor yawe ngeho. Vuga ngo: "Favor yawe ndayakiriye." Favor yanjye yawe ndayakiriye. Urakoze Yesu Urakoze Yesu kunyinjije mu kazi kanjye. kunyinjije mu kazi kanjye. Nzagushima Nzagushima kandi nzagukorera. kandi nzagukorera. Amen. Amen. Genda winjire mu kazi kawe. Amen. Genda winjire muri projet yawe. Amen. Genda uyinjiremo. Amen. Genda uyinjiremo. Amen. Genda uyinjiremo. Amen. Nta bakomeye, nta miryango, nta mafaranga, projet urayinjiramo mu izina rya Yesu. Amen. Abakomeye baribuka izina ryawe mu izina rya Yesu. Amen. Genda uyinjiremo. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Uku kwezi kutari kwashira, uku kwezi kutari kwashira, genda wakira igitangaza cyawe. Amen. Vuge ngo amen. Amen. Vuge cyane ngo amen. Amen. Ndagira ngo mbabwire, Imana yacu si Bayali, Imana yacu irashoboye, Imana yacu igira neza. Abantu mwicaye muri iri teraniro, mbonye marayika w'Imana aza kuri buri muntu amushyiraho ikimenyetso. Numva ijwi ry'Imana rimbwira ngo Imana ibashizeho ikimenyetso. Mwakire gushyirwaho ikimenyetso n'Imana, mwakire gushyirwaho ikimenyetso n'Imana. Umva mbabwire, uyu mwaka wa 2023 twinjiyemo, reka mpanure habura amezi 2. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Uriya mwaka nta migati irimo. Dereza Imana y'amahoro icyubahiro. Nta migati igize gute? Nta migati irimo. Ariko umuntu Imana ishyizeho ikimenyetso azabona umugati. Vuge cyane ngo amen. Banjye ndabazi n'abafite ikimenyetso n'icy'amaraso bamennye ku musaraba. Hahirwa abayoborwa n'umwuka n'abasigi uwanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Torero ryanjye ryubatse ku rutare. Amarembo y'ikuzimu. Vuga cyane ngo amena. Amen. Umuntu Imana ishizeho ikimenyetso, ikagushyiraho ikimenyetso, uzabaho mu izina rya Yesu. Imana izaba kujya imbere. Imiryango ntiyakugiye imbere, ariko Imana ikugiye imbere. Abavandimwe ntibakugiye imbere, ariko Imana. Ngiye gusoza, ariko Imana ya Isiraheli imanuye ikintu kidasanzwe ku buzima bwawe. Haguruka ma, haguruka wowe. Uriya Mana yanjye we, Mana yanjye we, Uriya. Data Nyiringabo, Uriya. Imana ishobora byose. Uriya, uriya Mana yanjye, uriya. Sema haleluya. Umva nkubwire, Imana ya Isiraheli ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe. Uri kunyumva? Imana ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe. Ariko tuvuge cyane ngo amen, tuzamure icyubahiro cy'Imana. Uranyumva mwana mutoya? Uri kunyumva? Ibi ngibi ubyandika ahantu ubizirikane. Imana igufiteho umugambi muto mwiza, izakugirira neza, izakubambira amahema, uzaba umuntu ukomeye, uzaba umuntu udasanzwe, uzagera kure, uzagera kuri byinshi, uzaba umwana we, uziga amashuri yawe, uziga ashoboka n'adashoboka. Ariko uyu munsi inzozi zawe ni wowe uzazishyiraho iherezo. Tuvuge cyane ngo amen. Ni wowe uzagira gute? Ndaje nsoze, ndaje ngusengere, sibyo? Ndaje ngusengere Imana, ndaje tuvugane. Ariko Yesu ni iki? Yesu ni intwari mu ntambara, arashoboye. Haleluya. Wowe ntabwo uzapfa, ntabwo uzapfa. Imana izanye uburinzi ku buzima bwawe. Mana izanye uburinzi he ku buzima. Ngiye gusoza, ngiye gusoza. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Tuvuge cyane ngo amen, tuvuge cyane ngo amen. Hagati muri mwebwe Imana ikuyemo impfu zitunguranye. Umva mbabwire, wari ufite ubwoba ngo uyu mwaka ntuzashira, genda urashize mu izina rya Yesu. Imana ikubambiye amahema kandi Imana ihagararanye nawe. Tuvuge cyane ngo amen. Bantu mufite amadeni Imana irabishyuriye, mugende Uwiteka abishyurire, mugende Uwiteka abishyurire. Wibazaga aho uri bukure amafaranga, ariko Imana irayaguhaye mu izina rya Yesu. Dukomere Data amashyi menshi cyane. Imana irayabahaye mu izina, inzira zirafungutse mu izina. Haleluya. Amaraso ya Yesu abatwikire kandi neza y'Imana ibabonekeho mu izina. Kamari, Imana ya Isiraheli ivuganye nanjye. Reka nkubwire, Imana izaza ntabwo izatinda. Imana izaza ntabwo izatinda. Imana izaza ntabwo izatinda. Ninde wakubwiye se ko Imana itagitabara? Ninde wakubwiye yuko se utazabona Imana? Ninde wakubwiye se ko ibyawe byarangiye? Imana izaza ntabwo izatinda. Izera Imana, amaboko y'Imana ni magari, amaboko y'Imana ni manini. Imana iracyafite ubushobozi, Imana iracyafite ubushobozi. Gusa hari umuntu Imana igukuriye imbere, hari umuntu Imana igukuriye imbere. Uyu muntu yajyaga kukugezayo, ariko Imana imukuye imbere yawe, Imana imukuye imbere yawe. Nawe urabizi, ariko Imana imugukuriye imbere. Tuvuge ngo amen. Irakuburaniye, Imana irakurwaniriye, Imana iguciriye inzira, kuko wayisabye kukurengera, nayo irakurengeye mu izina rya Yesu. Kuko wayisabye kukurengera, nayo irakurengera. Kuko wayisabye kugutabara, nayo iragutabaye mu izina. Umva mama wowe uri uteruye umwana, umva nkubwire, Imana ya Isiraheli ikoze ibikomeye ku buzima bwawe. Igeze mu rugo rwawe, Imana irahageze, Imana igezeyo. Hari ibyari ari byo wabonaga nta nzira, ndetse urabona nta n'uburyo, urabona byarambiranye, ariko Imana irambwiye ngo yumvishe gusenga kwawe mama. Imana ije kukugirira neza kandi Imana ije kukurengera. Humura ntabwo uzongera kurira, kandi humura ntabwo uzongera kurira, ntabwo uzongera kurira. Hari umuntu uherutse kukubwira ngo ariko nkawe, ngo ariko nkawe koko, amubwira ngo ariko nkawe ni ibiki se? Ibyo akubwira ni iki? Imana y'amahoro itugirire neza. Ntabwo ari bo batanga umugisha, nta nubwo ari bo bagena abawubona, nta nubwo ari bo bagena abawakira, ntabwo ari bo bagena abakira n'abadakira, ntabwo ari bo bagena abashobora ingo n'abatazishobora. Imana ije kukugirira neza. Tuvuge cyane ngo amen. Irashoboye, irashoboye, irashoboye. Tuvuge cyane ngo amen. Uriya mushakazi w'Imana uri inyuma ya Kamariza, umva mama, umwana wawe, umwana wawe Imana y'amahoro iramurengeye, kandi Imana y'amahoro iramurwaniriye. Hari umuntu washakaga kumugirira nabi kandi abishaka, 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 ariko Imana iramurengeye. Uriya mwana dayimoni arimo arahiga ubuzima bwe, arimo arashaka kumugirira nabi, ariko Imana iravuze ngo ije kubamba amahema ku buzima bwawe. Imana iramurengeye kandi iramurwaniriye, kandi uriya mwana ni umugisha kuri wowe, kandi uriya mwana azakugeza kure. Imana y'amahoro ikugirire neza. Akenshi abenshi babona ko ari wo muruho wawe, ariko Imana ya Isiraheli hari ikintu ije kurema ku buzima bwawe kubw'uriya mwana. Imana ije kukurengera. Imana ibampera umugisha. Turashoje. Yesu ashimwe.